Dr. Alga here, cyangwa se Aline Gahongayire, story behind my songs, cyangwa se inkuru iri ruhande rw'indirimbo ndirimba. Uyu munsi rero indirimbo ngiye kukubwira zimwe mu ndirimbo zivuye ku mutima wanjye. Ni indirimbo y'umutima wanjye, indirimbo y'ubuzima bwanjye, ni indirimbo nyine nashaka kukubwira uko byagenze. Icyo gihe rero yari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane, yari tariki ntazibagirwa mu buzima bwanjye. Wari ukwezi nyine akenshi bakunda kuvuga mu kwezi kwa cyenda ni ukwezi ko kubyara, si mubizi kwezi kwiza, ariko ngiye ku kwezi ntabwo kwa mbere kwiza, was September. Navuga yuko yabaye black month of my life, kwezi kwijimye ku buzima bwanjye, ariko ndaje mubwira uko byagenze. September 6 nari niteguye guheka, nari niteguye gusasa, sasira umwana, ariko nsasa mu gituro. Iyi ndirimbo rero njya kuyandika, hari byinshi byari biri inyuma yayo, ariko reka nkubwire uko byagenze. Iyo September ntiyanyoroheye nk'uko nabikubwiye, ni uko nyine narasabye Imana, nsaba Imana umwana mwiza. Rero ntwite, ngitwita ndabyibuka naratwise, abashuti banjye cyangwa abantu bari hafi yanjye bakambwira ngo ntwite umuhungu. Murabizi iyo umuntu atwite ari kunahinduka, yewe muhana akazina, yitwaga Yuhi. Bakavuga mama Yuhi, kuko numvaga nimbye ari umuhungu nzamwita Yuhi. Hanyuma ariko buracya, ndavuga nyamara ngiye nkwita umukobwa, numva nyine binjemo ko nshobora kubyara umwana w'umukobwa. Tujya kwa muganga, tugeze kwa muganga, muganga ndamubaza, numvaga nshaka kumenya umwana mwiza, kuko nagendaga ndi kuvugana na papa w'umwana nyine abwira umukobwa n'umukobwa, nsanga nkwita umukobwa. Reka nkubwize ukuri, umunezero nagize mu buzima bwanjye ntabwo nongera kuvugira, ariko kubera Imana bihora ari bishyashya. Hanyuma rero umwana ndamutwita amezi icyenda ageze, nitegura kubyara, ntabwo nitegura kubyara, I was so excited to gusasa umwana wanjye muri berso n'ibiki byose. Ndabyibuka nari mfite berso ya purple and pink, ariko ntabwo nagize amahirwe yo gusasa, aho gusasa muri berso nasasiye umwana mu gituro. Cyari gitondo, yari ku cyumweru mu gitondo, September 6 was Sunday morning. Aho umwana nyine aho kugira ngo nsase, baramunzaniye ndamureba, maze kumukubita amaso mbona nyine ni cya gikobwa nari narasabye Imana, gifite ibisatsi byinshi, gifite ibitoki binini, uko nyine najyaga musaba Imana nkimutwite niko Imana yamumpaye. Rero ndamusasira, ndamwambika imyenda nifuzaga ko bamwambika niyo bamwambitse. Hanyuma rero ntabwo namushyize muri berso, ahubwo namushyize mu isanduku, hanyuma asasirwa mu gituro. Ntabwo nemeye ko agenda gutyo, ahubwo naravuze ngo Mana, ukuntu ni cyo kintu cyiza nabonye mu maso yanjye, kiruta ibindi ari bintu byinshi umuntu abona, ariko nta kizandutira uburyo nabonye umwana wanjye w'umukobwa ineza. Ndangije ndavuga mu mutima wanjye, mbyatuza akanwa kanjye, ndavuga ngo iyi ni ibaruwa nandikiye Imana, urukundo nkunda Imana rwaransabye, mbona nta kindi, ndavuga ngo Mana, iyi ni ibaruwa nkwandikiye y'urukundo. Numvishijwe mu mutima wanjye rimbwira ngo uri neza kandi nguhaye amahoro. Rero ndahamya Imana itanga amahoro mu bihe bigoye, ndahamya Imana itanga amahoro mu bihe bibi cyane, ndahamya Imana itanga amahoro mu bihe byo gupfusha, ndahamya Imana itanga amahoro mu gihe ababyeyi bashobora kuba bari kunyumva barabizi, mu gihe nyine umubyeyi abyaye hari igihe amashirika yazaga, ntawe nari mfite nyaha, ahubwo byabaga ngombwa ko nyakamya, nyine bibabaza cyane, ariko no muri ibyo bihe byari bimeze gutyo, Kristo Yesu yampaye amahoro. Ndashima Kristo Yesu, iyo ntaba mufite ngiye mba narabaye umusazi mukipe, ariko ndamushimira yuko yampaye amahoro kugeza na magingo aya, ndanyuzwe. Ni ibihe bitibagiranwa, ni ibihe bitavugwa, ni ibihe bitavugwa, ni ibihe bidakabywa, ntabwo babikabye, ntabwo wabwira umuntu ntibikabya, n'ibyo bihe. Kwandika indirimbo rero ntabwo nahise nyandika isibina wayo. Uyu mwaka nibwo nanditse indirimbo, umwaka wa 2024, nawe utangiye mvuga ngo this is my year. Ni umwaka nanjye ngiye kwitekereza ubuntu, hari igihe umuntu aba ahorega akagira n'impamvu ntamenye ko iyo mpamvu yaje, ariko nabwiye Imana ngo reka uyu mwaka niyiteho, noneho nje kureba ubuntu bw'Imana bwaransabye, ineza yaratashye, ariko uyu munsi mfite indi neza. From ineza umutima wanjye warahindutse, ntabwo njye nabifashe nk'ibisanzwe, ahubwo byambereye ofisi. Uyu munsi hari abana babasha kurya, hari abishyurirwa ishuri,
hari benshi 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 bari muri Dineza organization. Rero through Dineza hari benshi baririmba. Nanjye ndo umubyeyi, ntabwo ndi umubyeyi wa Ineza gusa. Mfite n'umukobwa wanjye piano cyangwa se umugisha Primera. Ariko icyo kintu cyo gutuma undi agenda cyangwa se murumuna we agenda byambaye imbaraga. Rero njya panikimo ndirimbo mvaga ashaka gukomeza buri muntu wese. Ushobora kuba utaragize inda n'amahirwe utarabyara cyangwa se bakakubwira ngo ntuzabyara, ariko humura, ibyo ntibiguca intege, bikubere nkomeza gukunda Imana. Ndahamya Kristo Yesu wampaye amahoro mu bihe bigoye n'amagingo aya ngaya, ndanyuzwe. Njya kuyandika ryari ijoro rimwe bakora ku ntanga amagambo, abo twarakiriye kumwe muri studio barabizi, amagambo aramanuka ndaririmba. Ariko icyo nashakaga kuririmba cyangwa icyo nashakaga gusigira ni uko ugomba guhamya Imana. Birashoboka kugira ngo urwaye kanseri, birashoboka kugira ngo byararangiye, birashoboka yuko wapfushije, birashoboka yuko wabuze, birashoboka ko watakaje, birashoboka ariko ntiwibure. Reka nkubwire, Kristo aba ahari. Mu nzabana nawe mu makuba n'ibyago, ayo niyo makuba n'ibyago, Uwiteka abana nawe. Birashoboka yuko uri buca mu mazi ugaca mu muriro, ariko azabana nawe, azabana n'umwiringira kandi azaguha amahoro. Musabiye amahoro mu buzima bwose uri gucamo. Amahoro ni impano Imana itanga, umuntu nyine ntasare, umuntu ntasaragurike. Reka nguture indirimbo rero yitwa September 6, reka nyiguture kubera inkomezi, ariko cyane cyane nashaka guhamya Kristo kandi mvuga ngo Rest in Paradise, Ineza. Mom, we'll always love you. September 6th. God bless you.